inama mudasimbuka abagore birwa bishyiramo ng'umukobwa ngo yantwariye umugabo kandi ni ingo z'abarokore zisenyuka uzanarebe mu social media aba slay queen bavuga ngo nguriya ngarashatse ngo ni indaya uzambwira umuntu wigeze asenya cyari mukuru abashuga daddy umushuga daddy nk'ubu se nkundanye nk'umusaza ufite imyaka senkani yaba ari papa yaba ari sheri wawe yaba ari sheri wawe ayi mwamukundana sheri wawe ntabwo yaba ari sheri wanjye muteza abagabo banyu kurwara indwara yitwa nerve sciatique n'uyu mutsi wa hano uzamura amaraso ku bwonko kubera ahora kuri hejuru ahora ashinze amavi ageze aho mu mutsi ukagwa kawo ku buryo ushobora kumufata akaba yakwikubita hejuru Deflem 24 TV lights your way. Follow your dream. It's on YouTube. Bye kaze nongeye kwasuza kunza Deflem 24 TV ngira nko maze kwimenyera uri kumwe nanjye Victor iruhande rwanjye ndi kumwe n'abantu beza ko mwabaye beza uyu munsi sha ko mwabaye beza ariko sha ndashyuha none ndashyuha ngiye kuba yaba diaspora warababonye se ariko sha Pinky nyamona yibereho nibe nawe ahubwo ngiye ko babuze aba diaspora muri he Mike ndakwakiriye okay nk'ibisanzwe ngiye basanzwe banambona kuri channel nyinshi ari kumva nitwa Crash Mike kumva mu Rusiya guteze njye ntabwo ndi ubwa mbere nza kuri iyi channel baramenyereye kuri Pink Miss Jamaica nkaba nkora ibintu byinshi bitandukanye umukobwa mwiza cyane wayebeje ngo rwaruhanze ngo rwaruhanze umukobwa ufite amaguru meza no muri iki gihugu muri Kigali igowe ngo ninjye muntu ufite amaguru meza mu Rwanda ahubwo se ngewe ko mbakurura kandi nta nyashi ngira byageze Iriya ko dufite akamayika kamwe ndajya nkabahereza tugakoresha dusharinge hanyuma se Iriya amakuru yawe ni meza ngo wari urwaye ariko shamaze igihe ndwaye ijisho pe ariko ndikoroherwa byatewe n'iki natekereje ko ari umunaniro mwinshi rero maze igihe ntaryama wari umaze igihe utaryama ariko sikari ibyo kubera gukoresha telefone cyane mashine nkanakora nyine simbona umwanya wagije wo kuruhuka ubu noneho niminjiriyemo agafu ngiye kujya nduhuka akasigaye abanga abakobwa b'inzobe ngo nta mirimo mugira nta mirimo tugira ahubwo nitwe dukora ayase abakobwa b'inzobe bakoresha mu mutwe ab'ibikara bakoresha imbaraga z'umubiri Mike iyo shuga mama yaguhamagaye ugenda ureba ute ntabwo shuga mama yari yamamagara mbabarira sinzi ngo ameze gute sinzi ngo baganira gute turaganira turi kuganira nyine ako ahubwo wambwira ukuntu nyine baganira nanjye yaramamagaye igenda bite aramamagara arambwira ngarashaka ngo umuhungu w'inzobe ngezeho nsanga ni igikara abanteye indobo ahora tubeshye shahora tubeshye yaguhamagaye atakuzi se ni pasi baramuha erega iyo umuntu atanze pasi atanga na details zose sibyo rata ngiye ko naratanze pasi atanga na details zose atanga ifoto atanga nomero none sereka nkubaze iyo utanze ifoto umuntu abona uri inzobe cyangwa uri iyo utanze pasi utanga nomero sharing ni iki kigaragaza ko umuntu umugabo nyine ari sugar daddy niki kigaragaza ko nuko abatanga amafaranga akayaha udukobwa duto abagabo bose batanga amafaranga n'abantu cyari mukuru abashuga daddy umushuga daddy nk'ubu se nkundanye nk'umusaza ufite imyaka senkani yaba ari papa yaba ari sheri wawe yaba ari sheri wawe ayi mwamukundana sheri wawe ntabwo yaba ari sheri wanjye ubwo se twaba tujya kungana se nabangana nk'abana nese ubwo sugar daddy kuri sugar daddy ni umugabo mukundana mungana n'abana Pinky wari wakundana n'umusaza ntabwo ndakundanye nawe oh yes kambasetse rero nigeze gukundana n'umusaza wo mu Belgique nyine harya niko babyita wo muri Belgique nyine ni umuzungu nagasaza banza gukaruta papa noneho ariko uburyo twamenyanye nawe numbaza ukuntu twaje gusanga dukundana twamenyanye nyine nasohotse tumenyana gutyo tuba inshuti nyuma nyine kaza kumbwira ngo dukundane umva ariko noneho ntakubeshya arye nabaga ndi kumureba nkabona buri zuba rimwe uzi ukuntu abasaza batanga akayabyihorere
kurusha n'abasore kanjyanaga kuri Muhazi iyo kabaga kaje mu Rwanda ngerega ngo abasaza ngo nabo bafite uburyo oya abasaza ikiza cy'abasaza abagufata nk'umwana nyine niba umubwiye ngo baby ngo nshaka kujya ku mazi nta kibazo dumbijana akabarasoya akabarakubwiye ati tugende nkajya kuri Kamuhazi akanjyana kuri bwa butana yababwita ni kuri plage nkagarama akamfotora umva nkavuga ati kabisa nkajya mu bwato uretse ko ndi umunyabwoba nagiraga ubwoba nkabujyamo ndi gutitira nawe mama yakubwiye ko nujya mu bwato uzapfa wapi barambwiye twe twagiye kuri iriya Muhazi kuri Flower Beach nyine nuko baratubwira ngo habamo imvubu noneho nkajya mvuga ati mana yanjye baza imvubu ikubise ubwato tukabiranduka navuga ko naringiye ako Pinky noneho yari yamenye ko ndi umunyabwoba urumva kambanze guseka yari yamenye ko ndi umunyabwoba akajya avuga ngo imvubu yabivuga reba nka ko akunda akantu k'igiti kamanukaga nkahita nsimbuka mu kanya wari wirukanse nkaba nsimbutse ndi mu bwato agaseka ngo imvubu nawe yaratashye iryo zina yarimenye nabyo bibashimisha ariko abasaza rero reka mbabwire asa akantu mugera mu buriri kagasinzira ubwo ubundi namabundi oya nagasinzira yangwa hejuru gute se ko nta kintu tuba dukora ntago nakundana n'agasaza oya abagukunda nkaho uri umwana we nta kintu mukora najya mukubitisha amashanyarazi uriya ko abashaka ngo umwegere agupfumbate n'ibyo subiramo ako kantu amashanyarazi ariko ntababeshya abakobwa ntibazatubeshya agasaza kagera mu bureka ukunda umuntu bitewe n'uburyo akwitaho mani seri umuntu ashobora kukwitaho utatekerezaga ko nyine uzamukunda ukisanga wamukunze seri ariko ku bahungu niyo waba uri igikecuru kimeze utukamwitaho gute niyo wamuha ibya mirenge atagushaka ntabwo agukunda ariko umukobwa we bitangira yivugisha ngo kari agasaza byarangiraga ahubwo mbona ari agasore icyo gihe nari mfite depression y'imyaka nk'ine niyo maze nk'imyaka ine ntakundana ndavuga ati ngize amahirwe niboneye unyitaho ndajya kureba abasore batankeneye ega hari igihe kigera amanuka ajya depression ugasanga abahungu mwakundanye wenda barakubabaje noneho ukabona nyine ukarwara depression yo kumva ko abasore nyine nta rukundo bagira wakwibonera uwo musaza ukwitaho ukabona nyine hari icyo abarusha nyine kugukeyaringa n'ibindi no kukumenamo kashi ukavuga ati wa wundi namukunze nta n'amafaranga ampa n'ubundi birangira gisete ambabaje ukikundira ku gasaza rero ako Pinky nigute ushaka gukorera umusaza massage uri kugorora imitsi hanyuma yarangiza akagenda nta kintu umusaza sugira ngo umusaza ashoboye iki se imitsi yiba yaragoramye urumva agera mu buriri agasinzira ngiye nshatse agasaza najya ngakubitisha amashanyarazi iri seri kugira ngo gakanguke none se ubwo ngubwo nimba akantu mugiye kagahita gasinzira ubwo ngubwo ubundi kaba kansinzira ukanakorosa ariko rwose nkoroshe ariko rero buriya abazungu buriya ni abanyabwenge cyane uziko abazungu arinda asaza akiri umunyabwenge ubu usanga bakunda gusoma ibitabo nk'ubu washoboga kuryama nk'uko niba njyanye akabyuka akajya gusoma ibitabo njyewe nkazajya kwicura natinze mbona we ari kwisomera ibitabo ari gusoma ibintu bitandukanye kugira ngo ubone agasaza kakirabura kajya ngo mu bintu ngo byo gusoma cyane nyine biba bigoye ntabwo muri kunyumva ubu ba Pinky ndabahana ati kubera iki abasaza b'abazungu ikintu bakundira Pinky arakubaga n'ubundi no mwishuri arakubaga oya mwishuri uzi ikintu gitangaje ninjye muntu witondaga mwishuri mu kigo none waje gusara gute oya njye reka nkubwire njye reka nkusetse mwishuri nateraga ikiganiro kijyanye n'imyororokere urumva nasakuzaga mu ibanga abana bakaza ku ntebe yanjye bagasakuza nabona aticeje nyenga ngahita nceceka umva abandi bakabahana bakabirukana bakabatuma ababyeyi noneho hari umukirasitice wanjye nari mfite umva yarandengeraga muri byose yasanga basakuje agahita avuga umva ngo Pinky aritonda ngo nimwe muba mwagiye kumusakurira ubundi njye nacungaga nta mwarimu uhari nasakuze ishuri nkariterura shefu yanyandika bakavuga ati sha nimba Pinky yasakuje nagura urupapuro abantu bose basakuje turabababariye ariko haba harimo umwarimu nk'ibomba ariko umwarimu yasohoka narasakuzaga n'uri kana aranje akanyumva
ase Pink uretse mbaze ikibazo Pink mubaze Mbaza nta kibazo. oya Pink asa nk'umuntu wakoze amadega menshi cyane Pink warekeye kunyara ku buriri ufite imyaka ingahe Njye sinigeze nyara ku buriri. yewe usa nk'umuntu ahubwo nyiri umwana ahubwo reka babwire ikintu gitangaje gitangaje. nyiri umwana ntago nanyaye ku buriri ahubwo ntangiye kuhanyara ndi mukuru. iriya matora ejo bundi twabonye waraye kuki twasanze tose Nahise si twari twararanye. ngaha Si twari twararanye. uravuze ngo niho Njyewe- watumye se? Dear Dan. Niho watumye unyara? ndiri dani gute Dear Dan. ntabwo dusobanukiwe nararanye na Mike nibwo nanyaye ku buriri. turi abanyama wabitangiye. kandi usanzwe ubikora Baza riri nigeze nyara ku cyangwa buriri. ni Mike wahanyaye asigaye anyara ku buriri buri Ahubwo wabona munsi Mike yarahanyaye. yewe Nimba atari Mike. Ubwo bivuze yuko umwe muri twe ari jyewe. yarahanyaye. ariwe Hey! kamera makere bya niwe wamugirishije ariko riri uzi ukuntu ibintu byabaye danje shanjye naretse Uzi ko kunyara umwana- ku buriri niga mu wa kane primaire ucika mu wa kane primaire bya nyabyo narahanyaye bakajya banyima icyayi nabwo nkahanyara cyangwa babaga baguhaye Ngezaho ku kimasa noneho babaga niga baguhaye umutwe. ku kimasa ngo ahanyaye akuze Nanyaye nkuze. njyewe none reka mbasetse nagezeho niga umutwe kubera ko kuva na kera nakundaga udukanzu nkajya nkakuramo nyine isuve narangiza naryama munganira ntaramo nambaye ipantaro ngafata agakanzu naga apantaro ntago ajya mbera niyo mpamvu nakunda n'agakora se shana nakora ntabwo zimbera abantu batagira nyashirega ibintu by'udupantaro tubahambiriye wapi noneho kugira ngo mpanyare neza sasa bataza kumvumbura nafataga agakanzu nkakazamura gutya urabona udukanzu tw'abana kenshi tuba dusa nk'udutaratse nkagapfundikira mu mabere nayo ntaranayamera narangiza mu gitondo hakabora hakabyuka haboze mana naho mama yambaza bongeye unyara ku buriri nkavuga ati sha ntago mbizi ubwo rero nyine twabaga twaranye nda na sister wanjye mutoya ahita mvuga ngo ubwo niyo wahanyaye nkavuga ngo reba n'ikimenyimenyi ikariso yanjye ntago itose ngo n'ikanzu ngo yanjye ntago itose noneho hari igihe nagiraga umwaka wari wanyara ku buriri zikagera na hano ku ijosi ugasanga na hano hose hatose no mu mutwe ukanyara izingana ariko mani reka cyo mbabwire kabyuka wancuramye waziryamye reka musha mbabwire nuze Victor buriya biba bibabaye umwana unyara ku buriri ababyeyi bose bakazaze bamurenganya hari igihe umubiri we njye nabibajije umuganga uvuga ikinyarwanda neza ntibakazajye bamurenganya ubwo babyumvisha urumva njye ntabwo ndi umunyarwanda jya witangaho urugero ntugatanga urugero ku kinyarwanda nyine nkavugamo n'ibintu bipfuye urumva munyihanganire njyewe ndi umunyarwanda uvangavanga nuko iri seriye mani mbese ntabwo urase ku ntego rasa ku ntego reka ndase ku intego nabajije umuganga arambwira ati hari imitsi ibitarakomera neza nyine noneho sari igihe urota uri kunyara ku buriri ukabyuka utahanyaye rero wowe arota ari kuhanyara bikarara iyo ugiye kunyara ku buriri urota uri kujya akantu ukikinga no kugahura ukanyara noneho ntibirangize rero umuntu muzima ntibirangize hariya iyo urose ugiye kunyara ku buriri uri kumva ukata wumva muri wowe ugiye kutuzihagarika ukatugira ubwoba iyo mitsi yakomeye iyo mitsi yakomeye ni imitsi y'ubwonko ya kontrole bitarakomeye abana batoya banyara ku buriri arota ari kunyara agashiduka nyine yanyara mbese yawe ko icyoroshye ukuze iyo yakomeye ari muto agenda yoroha uko akora igenda yoroha ahubwo yagikomere barayiciye njyewe igenda yoroha ntabwo umwana rega iyo abantu bari gukura bagenda bakura umva sha reka mbabwire ibintu byatubayeho wari wiga muri interina umuntu ukurara hejuru ushanyara ku buriri yesu we yanyara ukajya kumva ukagira ngo ni imvura ikuguyeho mana yanjye ibyo se bibaho muri byabaye ariko njye ntabwo banyariye mugenzi wawe ngo kunyara ku buriri ni inuza no guhera mu ni indwara mane kunyara ku buriri ni uburwayi ukomeza ukuze nkawe ukabona narahanyaye ndihaza sinakubwiye ko natangiye kuhanyara gusa njye narahanyaye ndihaza na mama umubaze ntabwo nigeze nyara ubwo ikibazo kukinahanyanye yesu we none wari wajyana gutembera n'ababyeyi bawe mukararana uri umwana ukabanyarira ukanabarungutsa akomeye ko Pika avuga ko ariyo tunyanyara ku buriri ubwo wakoze iki kandi wumva ngo yivugiye ngo akurage ibwana ahubwo mushobora kuba mufite imico mibi akurage ibwana imitsi yo kuyikomera iroroha warayiciye nimba warayiciye se njye nyice se bijyana ni imigozi tubimenye ariko cyaza urakumva bantu rero reka mbabwire
kunyara ku kambaza buriri ikibazo kimwe akubanza Mike. kunyara ku buriri biryo Mike ubushize bateye comment ahubwo bibiha bukeye noneho uzi noneho ibyutse noneho hari igihe uba wahanyaye noneho mu kandi kanya ukumva urabishatse noneho ubwenge bwagarutse ukabyuka noneho muri za nkari ukajya kunyara uzi iyo ugarutse kuryama muri za nkari zakonje inkari zakoze zikomeza Imana uzi ko wanga no kuryama so buri na Mani uryama ku ruhande hanyaye ku buriri ntabwo ibyo nabi narahanyaye ibaze ko nabicitseho niga mu wa 4 primaire seriye ngiye nabicitseho niga mu wa 4 secondaire uri muri babandi banyaraga muri interina bakanyarira abandi zikashoje wapi ngiye naryama ku gatanda kanjye nyine ahantu mu banyaziye hari domu z'abanyazi abari domo z'abanyazi abantu banyara ku buriri babashyira hasi bakarara hasi uzishaho ukuntu baboza amasaso Michael ushize ko wavuze ngo ujye ukora massage ubwo umugore wa ntabwo ajya bigiraho ikibazo burya yararongoye nese yaciye imitsi atarongoye ngo byagenze waciye imitsi utarongoye wenda ashobora kuba ari kubivugira mu migani ugasanga ari uwayimuciriye simbimenye kuko ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi bigatangira uwo munsi kandi avuga ko imitsi kujya bibe nuko imitsi yari yaciye kandi ni we mwararanye so ubu ubona njye nayituritsa shawana yisatura yego uzatinya ababyinnyi Yesu ndikaze kuvuga Michael bitanyanga wari ugiye kuvuga iki pe mbivuge ntabwo uri burakare ni ndakanda gusekura nyine ahita gukubita inkonjo ubwo ni ubwo ari kwisekesha uzatinye burya ari kwisetswa kuko aranze uko neza uzatinye ngo utugabo twize tayikora cyangwa uzatinye utugabo tumeze nk'uduki abikoresha taekwondo none reka ngusetse ashyiramo tekinike reka mbabwire agastori gatoya urumva nabatera story y'umuntu nakoreye massage yari ubwa mbere mu izina rya Yesu ntubivuge iryo ni ibanga ry'akazi urumva mu izina rya Yesu Kristo urumva yasanze umuntu iwe byamubayeho ibaza baramutse ari kureba ikiganiro shaka avuga ngo bari abantu bagira umuntu kandi iyo umuntu mani avura abantu abagomba kugira ibanga ndetse abantu yasanze we kari benshi gusa indwara se zimwe kandi se banzi ko nkora massage ku bantu batandukanye have a secret nyine ntabwo ari bubivuge girira ibanga reka mbatere story yabaye ejo bundi nabonanye n'umukobwa dusa gutya urukara agakora massage akajya postinga umukiriya amwicaye nko hejuru ubwo ntabwo aba ari profession ntabwo ibyo bintu bibaho gusa uwo mukiriya arabyemera ko bifotozanya hari n'igihe wenda bikora umukiriya akabizi oya njye nawe dushobora gupanga amafoto uzajya upostinga ubwo baba basinze noneho wowe utari umukiriya we bikamera nk'aho ari abakiriya ariko ibyo bintu njye ntabwo nabikora kabisa okay ko mutatumye mbabwira mani ibintu byabaye uvuga ngo nakoreye kanaka ibyo sinabivuga ubundi mayi hari ibanga ry'akazi ni mu kazi uhura n'abantu nyine b'ingeri zose hari abakomeye hari aboroheje noneho hari n'umuntu ukorera ngo umuntu ukomeye akaza mwirata kuri kamera ngo nge ngo nkorera abanaba ngo nge ndarenze biriya ni ubucucu ni ubugoryi ntago uba uri professional umuntu uri professional ugira ibanga ry'akazi si ngombwa ngo tumenye ngo abukorera ngo barakomeye cyangwa ngo baroroheje apfa kuba bose ari abakiriya baza bakakwishyura ngo murongora abagabo b'abandi reka kurongora nge se ngiye ngira ibirongora ariko mani reka nkubwire muri aka kazi dukora sheri duhuriramo n'ibintu byinshi hari igihe haza nk'umukiriya ukabona afite nk'ikirwara mwana we oya ntago ugomba kubikora ntago ugomba kumukorera nyine umuntu ufite indwara y'uruhu umuntu ufite indwara y'uruhu nawe hari igihe shaza ukamufasha nyine ukambara ugafasha iki uzi ko ukambara ariko ukamufasha none se aje mani imitsi ye yaragobanye ibyo ntago bindeba buri wese baravuga ngo iyo amagara aterewe ariko nyine iyo aje afite nk'icyo kibazo umuntu azaza arwaye iseru azaza arwaye iseru umugumi iruhande n'umwuka uranduze reka umugumi iruhande uko urwaye iseru ndambaraga ubwo se utushishega akantu ukishima uzi ko buriya n'umuganga aba afite amahirwe
50% yo kwandura indwara. Ikiza cyo baba bambaye ibintu hari igihe bibakwiriye. wambaraga urumva nk'urugero niyo mpamvu uba ugomba kumekinga shuwa. ngirenze covid Yego. Imeze ite se mama? ngo yitwa ngo nimba ari herike virus nimba isi kubona yabonye Iyo ngiyo ni ubwa mbere numvise. ariko bwira akaze noneho yo noneho mu mwuka iragendamo rega buriya reka nkubwire Imeze nka Ebola rero. ibyorezo ni byinshi kandi bibaho reka ngewe nakoze kwa muganga ndabizi buriya none se reka nkubwire banza wumve sibyo iyo umuntu arwaye akajya kwa muganga sibyo bakavuga ngo babuze indwara akageza ubwapfa ntago baba barabuze indwara ahubwo baba barabonye icyorezo badashoboye kugira gute ni gute umuntu nta ndwara afite se agapfa ibyo bintu bibaho uwo muntu ahubwo aba afite indwara imurimo batazi bataravumbura kuko uko bucya nuko bwije hagenda haza ibyorezo ikintu rero iyo umuntu nta ndwara afite nta miti bamwandikira reka nguhe urugero umuntu udafite indwara bamuha imiti ibirozi bibaho nyine sheri basigaye noneho ngo abarozi basigaye banakuroga nka kanseri cyangwa bakakuroga sida wereka ntabwo utumye narangiza gusobanura ni ukuvuga ngo ngiye muri logique yanjye hari igihe umuganga agenda akagutestinga amaraso yawe akabonamo indwara atazi ntabwo azaza ngo abwire umurwayi ngo yewe ngo nabonyemo indwara ntazi ubwoko bwayo kuko iyo abonyemo shepu kuko ubundi buri ndwara igira shepu iyo abonyemo shepu atazi akajya no mu bitabo agasoma niyo mpamvu abaganga bagira ibitabo niba agiye mu bitabo agasoma ubwo niyo logique yanjye iyo agiye mu bitabo agasoma agasanga ya ndwara nta hantu na hamwe iri mu bitabo ega ariko icyo ngicyo ari icyorezo niyo mpamvu umuntu bavuga ngo babuze indwara agomba kurwarira ahantu ategera abandi bantu kuko icyo cyorezo wenda gishobora kuba kinandura sibyo icyo bakora rero ubwo njye ni muri logique yanjye njye nimagina ko bagenda niba ari indwara basanze mu maraso bo imiti yose bazi yuko yica amamikrobe cyangwa se indwara zo mu maraso bakagerageza uburyo bayimuvuza bakavuga ati wenda niba itaragira imbaraga ibyo aribyo byose azakira iyo byanze rero agapfa nta muntu upfa atagira indwara ahubwo baba babonye iki iyo badafitiye ubushobozi rero harya nayo mbikomoje kuki ntago mbikomoje ku ndwara ku ndwara rero ni ukuvuga ngo rero mujye mwirinda indwara zigiye zitandukanye niba umuntu aje arwaye iseru niba umuntu aje arwaye isi irandura ngo nzambaraga nucika ukikoraho gutya uba ugomba kumekinga shuwa ahubwo mworiyante ajye kwa muganga babanze bamuvure yase ikire noneho nawe ugaruke umukorere numara kuyandura kandi ufasha abantu benshi ubwo bizagenda gute hari benshi bazapfa kubera wowe batakubona kubera ubufasha ubahereza rero niba umuntu arwaye indwara yandura ntabwo ari ngombwa ngo umukore kuko yakwishyuye ngewe rero uwita ku buzima bwawe rega ni direct uvuga ngo ngamarozi ngabaho ngo harya uravuze nagabaho cyangwa ndavuze ngo bararoga abantu hari igihe bakuroga mani hari igihe umuhungu akajya yirirwa kwirukanga inyuma ibirozi bibaho pe ngewe nigiriye Uganda bro baba banabutanditse ku mwese uko ubanyibyo wanshakisha babutandika gutya babyita madagara cyangwa ni dawa oya dawa ni mu Giswahili madagara babyita madagara inkazi n'ikiganda gikeya arakivuga ariko tumanyi Uganda katono tugamba katono mvuga ingamba Ruganda ogamba ki katono ogamba ki nigute ushaka gamba y'urunzi akagerwa kwirukanga kuri umukobwa roga n'umuhungu urukundo ashaka kwigira sana ari ibintu nabonye ejo bundi nta muntu wajya kwiruka inyuma si umuntu ari umuntu yiruka inyuma cyangwa byihuse unkundeka ariko ntunyuruke none se umuntu waroze ni nkaho aba ari urupupe rwawe ameze nk'igisazi ni nk'igidayimoni nk'urusazi nyine atari na mwiza ariko kurongora ari utazi kurongora ko byose ari mu mutwe ariko ye byose rega iyo ushatse umugabo utabizi murigishanya ntibazakubeshye nta muntu utazi kurongora murigishanya uramwigisha cyangwa nakakwigisha ahubwo abakobwa bavuga ngo umuhungu ngo yabarongoye nabi nuko baba badahuje ni ba bakobwa bagenda bakagarama bagategereza ngo umuhungu akora ibyo azi umuhungu we akora ibyo ashoboye azi uragiye ugaramye hariya wamubwiye ngo baby gira gutya na gutya ibyo ukabimubwira azanga kubikora nabikora uzumva bikoze neza ariko ikireka wenda ubimubwiye akantu reka nguhe example iyo umuntu ari kugushima mu mutwe nabi umubwiye ngo nshimira nka gutya ntabwo yabigukora kandi akabigukorera neza hari igihe umuntu agushima ko kubabaza sibyo cyangwa yakumasa nabi ngo gabanya imbaraga ngo ushime biri mu waye ugahita uvuga ngo gutyo
hari n'umuntu ujya muri salo akagenda akaryama bakamushwatagura. Ubushize yabwiye umushuti wacu urumva massage ukoresha ko birimo n'ubugome ati kubera iki ubushize yabwiye umuntu ngashobora kukwifuza ukamukora ku mutsuma igahita igwa ikimasa kigahita kigwa hasi. Erega buriya reka nkubwire abagabo bavuga ngo nje muri massage ngo nzanywe ngo nirari iyo ufite irari ryinshi nkumasa ku buryo none iryo rari rihita rishire none ndinde nkurangiza ndangiza kugukorera none n'iryo rari uri kwibaza ngo byagenze biti. Hari umuntu uza akavuga ati se noneho ko najyaga ndeba n'umukobwa bigahita bimera gutya ukaburangije kunkorera nta kibazo ngize bimeze navuga ati byatewe n'uburyo nakumashijemo. Iyo ushaka ko umuntu agirira ubundi kugira ngo ugirire irari ry'indenga kamera uri kukumasa niba bayabiteye hari imitsi yibandaho y'imiyoborantanga ituma igira gutya. Wari uzi ko hari igihe ushobora kwikubita hasi bitewe n'umutsi wakubise hasi sex yawe igahita ihaguruka ntigwe ntizagwe ikazarinda kujya kwa muganga kugira ngo bagire umutsi bamasa ihite. Turabizi abagabo bagira irari dore riravura amarari y'abagabo. Mana yanjye reka mbabwire bantu mugira amarari umuntu ugira irari kuko ari we wabigizemo uruhare. Njyewe naba ntabigize umukobwa none reka mbahe nk'urugero kumasa ni ugukangura imitsi kandi ukoresha imbaraga ziri mu wayene. Umuntu aho kugira ngo akumase ari kugukarisa ubwo se kugukarisa no kukumasa bihurira azagukarisa ubure kubishaka nanjye kubivuga. Ariko reka nkubwire nk'abagore agenda asebye umugabo we ngo nagazi kubikora ubundi wowe ubumumariye iki ko nawe uburi urumara urumva. Umugore muzima nimba umugabo we nta kinazi nimba umugabo wawe ubona ko nta kinazi example ngiye kubaha example ugiye muri salo ni nk'umumama wahoze ambwira kubera ngiye nigeze no gukora muri salo yarajya muri salo urumva ngiye yarazaga nkamwoza mu mutwe neza ngajya muri salo aragaramye gutya baramushwatagura ataha umutwe wuzuyemo ibisebe. Ndamubwira se nimba ugiye mu mutwe umuntu akagushima ukumva ariko kubabaza umubwiye ngo gabanya imbaraga wenda ucimire nka gutya ukamubwira ati umbika umutwe wawe nkwereke shaka ko wenda ugenda ungirira nka gutya yabikora uko bimubwiye kandi akabikora neza ugataha wishimye. Rero ni nk'abagore nimba umugabo wawe bigukoreye kumva bitari kukuryohera wamweretse uburyo abikoramo ukamubwira ati wenda nimba uri kugira cyane gira gake buri wese aba afite ibyo akunda ukamubwira akagabanya volume aho kugira ngo ugende umutaranga nk'umugabo wanjye n'imbwa nkunda kugira gakeya. Ibyo ntabwo aba ari ubutwari n'ubugwa. Nkunda gukoresha imbaraga we niba akunda gake ukunda imbaraga nyinshi azabivanga azakoresha nkeya ubanze usoze nawe aze gukoresha nyinshi asoza. Iyo umuntu abibabwiye rero bagira inama baravuga ngo mukora massage tunagana no ku musozo w'ikiganiro. Amandu ndetse ngira inama abagore mucunga abagore babandi bagiye gusenga nk'uyu munsi ku cyumba. Ariko ubundi wirirwa mu urabura kwita ku mugabo ngo wirirwa mu masengesho gusenga ariko ninde udasenga Imana reka nkubwire ngiye nsengera hano hepfo kuri Christian kuri America Christian hano hepfo ku bazungu ntabwo asengera mu nsengana n'abantu birirwa basenga abantu buriya ndamuzinde ngomba gusengana n'umurokore w'umukire umuzungu regatera haleluya Imana igahita imuha amafaranga. Ndasengana n'agatindi kari kuvuga Mana nyitira runaka ngomba gusengana nawe ndivuga ati Mana ndagushimye ko ampaye amamiliyoni uwo nguwo iyo musenganya nawe utera haleluya amadolari agahita. Ako se ndasengana n'agatindi kajya gusabira abandi ngo Imana imwice ngo uritanga ibihumbi uwo naga Imana yamwumva ngo uriya muntu ngo niyo mpamvu nsengana n'abazungu kuvuga ngo abihabakeneho bari muri urusengero none arayatuye ngo Mana bimwambura ubimpe nayo masengesho ndakuziritse aho sinahasenga nsengana n'abakire ku buryo atera harero erega iyo uzagende mu bakire usengane nabo uba wumva presence y'Imana uri kuyumva aki usengeye mu butindi uzamba bari rugende nuko iryo torero sinarimentioninga rifite izina rikomeye mani nigeze kujya gusengera mu rusengero ntari buvuge urumva baba baraje baba banyenyeje urutengero runuka rutanafuze nani yambariye agakanzu kageza wera nari ngiye mu mashengesho ndavuga ati shareka mfe kwambara uru rutenge kugira ngo ntabasuzugura ariko natashye numva ngiye kuruka kuki najya gusengana n'abantu babakene ntasenganye n'abahumura erega Imana ikunda ibintu bihumura niyo mpamvu abantu banuka nimba uzi kunuka Imana ntago izumva ishengesho ryawe banza ugende ukarabe ujye imbere y'Imana uhumura Imana ntiyumva umunuko wajya imbere ya president uri kunuka ese ko
none se Imana na perezida Okay, reka nkwereke reba ukuntu barahura. wambaye we reba ukuntu Bamwe se. wambaye Eh. gutya wambaye ugiye imbere ya perezida ntabwo wamusaba ngo ati perezida nkeneye basi nka miliyoni wenda 15 ntangira ka business si yayaguha. Okay, Nyine. va ku Uzagenda muhanda uri uri- imbobo uri kunuka uhumura nabi umujyi imbere wamujya imbere Oya, gute? wenda ashobora rero kugufasha bitewe Imana n'ubuzima urimo. Imana nayo Oya, tujye nawe tuyifata urabeshya. nk'umuyobozi Urabeshya. urabeshya uri Mbese umukene gute? oya ubikoze kuko uri umukene Aba- wambaye nabi yagufasha ariko hari umuntu ugira umwanda none se Akaba wajya yambaye kujya imbere neza. y'umuyobozi Ikibazo ukagenda ntabwo ari unuka wenda sobe ku mayeri wajya yambaye kujya imbere neza. y'umuyobozi ukagenda reka unuka nkubwire akaba yambaye neza ariko umwenda waba usa nabi warangiza ugasa Reka neza mbanze ukajya imbere ngire y'Imana inama usa abagore, neza ikibazo si icyo bagira inama mudasimbuka Bagira inama. abagore birirwa bishyiramo ngo umukobwa ngo yantwariye umugabo kandi ni ingo z'abarokore zisenyuka uzanarebe mu masosho media aba slay queen bavuga ngo nguriya ngo arashatse ngo ni indaya uzambwira umuntu wigeze asenya ariko babandi baza ngo yewe ngo ndi umuhanzi ngo ndirimba indirimbo z'Imana sibo bose bagenda basenya ntago ndi bugende mbarondora amazina bazabamenya abandi ngo ngiye ngo ndi umurokore wabimenekeyemo nibo basenya kubera iki kuba uri umurokore yego nibyo ariko menya n'ibyo mu buzima busanzwe umenye uko ufata umugabo sibyo especially mu buriri iyo tuvuze mu buriri bavuga ngo turi indaya ntago turi indaya ahubwo twebwe abakobwa twavutse muri iyi generation twarisobanukiwe tumenya ibintu byinshi turacukumbura ntago ari nk'abakera babaga bameze nk'abari mu cyaro nyine atazi epfo na ruguru urumva ubu ngubu abagore reka mbabigire inama bagore muhora mugaramye muteza abagabo banyu kurwara indwara yitwa nerve sciatique ni uyu mutsi wo hano uzamura amaraso ku bwonko kubera ahora kuri hejuru ahora ashinze amavi ageze aho uyu mutsi ukagwa kawo ku buryo ushobora kumufata akaba yakwikubita hejuru ashobora kukugwa hejuru n'ukuri abagabo murwaye nerve sciatique mumenye ko muhora muri position imwe yo kujya hejuru asebura bagiye kwa muganga njyewe ndabivuze seri niyo bahoramo na paralysis. bahora muri position imwe yo iriya guhora position hejuru imwe inatera yo paralysis. guhora hejuru mugore wagiye ukiga amapozisiyo yose umugabo arakubwira ngo duhindure ngo mu izina rya Yesu azaza nsange njyewe atajya no gusenga ku mugore wanjye njyewe wita ngo ndi umupagani nimuhindurira ahita ngira umugore wa kabiri kandi abagabo barabuze abagabo barabuze umugabo ntabwo nzabona afite ibiceri ngo njye kuvuga ngo kuko afite umugore wa mbere ngo reka mureke ubu nta mikino ikihaba ku bagabo nta mikino mu gihe umuntu afite ikintu umugabo ufite ikintu amariye njye nta mikino njya ngira ku bagabo ku rukundo niba upfa kuba unkunda nanjye ngukunda iby'umugore wawe si biba binandeba simba nkeneye no kubimenya ubwo niba wigize idage ejo bakangira umugore wa kabiri uzaza umbaza iki umugabo yemerewe gushaka abagore ashoboye gutunga sibyo reka mbanze mubwire n'ukuri none se ku isi hose umugabo si yemerewe kugira abagore barenze umwe mu gihe yabatunze none umugabo azangira umugore wa kabiri se mbyange bitewe n'impamvu niba naramukunze afite igiceri abasha kunyitaho kurusha wa musore utagira umugore nzamwanga ngo yasinabo wa kabiri ngo ndajya kumutindi njye mbabwije ukuri ndideclare umugabo uzanera igira idage uzashiduka umugabo wafite abagore batatu seriye wowe uhore mu gufuha utukana ahubwo azageza hakuzinukwa kureke munasabe za gatanya rero bagore ubu ibyo bintu mwihaye byo kwirirwa mu masengesho umugabo yavuga ati hindukira ugire gutya reka duhindure ngo ya mu izina rya Yesu ngo jya hejuru yavuga ati nawe jya hejuru ngo yanga ibyo n'ibishitani ngo nibyo abapagani kandi bari gukora ibishitani yavuga ati mugende mujye musacinga ibintu byose by'abantu bakuze ntimukigire nk'abana ni gute umwana w'imyaka 20 akurusha mu buriri mbwira nawe niba uri umuntu w'umugore muzima ubwo ufite ubwenge butekereza gute njye w'imyaka 24 cyangwa 5 nkurusha gahunda zo mu buriri kandi usaziye mu rugo njyewe nizi ibinyororokere nzajya mbibabwira mwanyita indaya kazi yako muzajya munyita indaya ariko ibyo mba mbabwira ni truth nibyo mu buzima busanzwe kandi bibaho mujye muhora mugaramye abagabo banyu bazajya bagenda nimukajya muvuga ubusa wabona hagiye no kuzaza abagiye kuzakira nimero mu diaspora cyangwa se umuntu wishimiye ikiganiro okay nomero yanjye ni 079 86 54 800 tubaye ibyishimo wana dukandira n'akanyenyeri uzize inama mbagiriye ku mugore nayigira turi kumwe amafaranga yanyishyura ntago abarika ariko nge mba naje gutya nkayibagira ibyo bintu byo guhora mugaramye mubivemo mushaka abamarene banyu babagira inama nabo uko bubatse bababwira ibintu byo mu buriri byose mubimenye mujye mumenya imyororokere
ibyo byo kuvuga ngo mu buriri ngo mu izina rya Yesu niba bavuze ngo kugira gutya mu izina rya Yesu hera mu izina rya Yesu abapagani babajyana reka dusoze ntazagira umugore uza kunshingaho kubera ko nzayamba n'abarabagiriye inama nimero yanjye ukeneye ko mugira inama z'ibijyanye no mu buriri by'imyororokere seriye njye mba ndi seriye by'imyororokere ibyo uburyo wakubaka urugo rwawe umugabo wawe ntagute udakurikije ngo imyaka yanjye ngo uranduta nimero yanjye ni 07 8 1 5 3 0 7 umpamagare nkugire inama y'ukuntu mu mufuka muduhe umugabo iyo wahinduye utuntu n'utundi ikofa yikoramo impamvu ataguha nuko uhora mu bintu bimwe niyo nama mbagiriye ntuhindura uhora mu bintu bimwe nawe azakugaburira ibiryo bimwe ariko numuhindurira akishima ejo nawe azaguhindurira cyane sawa rero ubwo ni ibyo Instagram zo kutayibuza Instagram yanjye nitwa Mitsingi akagira ngo bibivuga wanasinze njyewe ntago mba nasinze no mu buzima busanzwe abantu baranze ngira ukuri kwinshi hari n'abajyambwa ngo kuri kwinshi si kwiza nzakoresha ukuri unyanganyange Instagram yanjye yitwa Liliane TikTok yanjye yitwa Lili Massage mugende mu following man mujye muza mbagira inama ukuntu muzajya mwubaka urugo ntuzavuge ngo yewe ngo kutarabana n'umugabo senga ubizute ngenda bikurusha kure cyane kuko twebwe abavutse ubu ngubu experience dufite tunasoza iruta abashatse kera amaguru meza se mana yanjye Miss Jamaica nibyo musazana mugira ngo nibyere Mitsingi imwe ntabwo ngeri nkabo urumva Miss Jamaica kuri IG tukajya kuri TikTok Pink Josie Facebook Pink Josie nimero bambonaho ni 0781 uri kuvuga wirya da nirya n'ukuntu mvuga ntobagurika ndasatagurika urumva 07 ndaturagurika 07 8 1 9 Miss Jamaica inshuti y'aba diaspora ikindi mukurikire Liliane official sana yanjye ciao ni kuri The Flame 24 TV ngiye ni Victor Alento ubundi gakomeza kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye sha icyo nzi cyo haraje aho turaje tugaruke mu kindi kiganiro mubwire neza imyororokere mukore subscribe cyangwa mubyihorere ntabwo tubyinjiza ariko njye kwinyara dukora